Reka ngusuhuze Mwenedata, wowe dukunza kubana hano inshuro nyinshi kuri Buhoka, ukagenda uhakurikirana ubutumwa, ugakurikirana ubuhamya. Uyu munsi wa none rero twishimiye ko twongeye kubana nawe kugira ngo tugusangize ubuhamya bwa Mwenedata agiye kutugezaho. Afite ubuhamya bukomeye, afite ubuhamya bw'imirimo n'ibitangaza Imana yakoze mu buzima bwe. Ndakwifuriza kugira ngo ubuhamya butangire ubwumva kandi uze gusozanya natwe. Wumve imirimo n'ibitangaza Imana igenda ikora ku buzima bwacu. Afite ubuhamya bukomeye cyane, ndagira ngo dutangire tumuha akanya, aratangira twibwira, noneho atangire anaduha ubuhamya. Ndahamya nashidikanya ko uri budufashe, uri bugere ahantu budukura, bugire n'ahandi hantu butwerekeza. Murakoze. Nitwa Carrefour Esther, ndi umama w'imyaka 56, ndi umama w'abana batandatu, abahungu batatu n'abakobwa batatu. Nagiriwe n'ubuntu bukomeye cyane, mfite abakwe batatu n'abakazana babiri, mfite n'abuzukuru icumi. Iryo ni ishimwe imbere y'Uwiteka Imana ishobora byose. Ariko mbere yo kugira icyo mvuga, ndabanza nsenga Imana nyishimira. Data twese ugira neza, Mana yaremye isi ikarema isanzure. Se wa Yezu Kristo atubambiye ku musaraba, izina ryanjye rihabwa icyubahiro. Ngushimiye umwanya umpaye, kuko ntabwo ari iki ahubwo ni wawe uteguye uhabwa icyubahiro. Ngushimiye nyaguhora ku ngoma inezeye n'urukundo rwawe, uko uhora utugirira neza, kuko Data nyir'igihugu cyo mu ijuru, kubwo umwana w'umuntu ntabwo byoroshye, ariko kuko uri umunyembaraga n'umunyembabazi, kuko waremye umwana w'umuntu umwishimiye kandi umukunze cyane, ukamushyira ku isi akababara agacumura, ariko mwami Imana ntumureke, ukamanuka ukaza ukamana na imyaka 33 kubwo ububabare, kubwo agahinda, nyaguhora ku ngoma, ukabambwa ku musaraba igorogota ku bwacu, bakagutera icumu mu rubavu kava amazi n'amaraso. Mwami Imana, byavuye mu rubavu bikatweza, bikadutunganya, bikatugira abana mu rugo. Urwo ni urukundo rudasanzwe, n'imbabazi n'impuhwe tugira uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo rero watureka, niwaduhana. Niyo mpamvu wicaye iburyo bw'Imana Data wa twese, utunihira, utusabira, udutakambira, uvuga kugira neza kwawe nyaguhora ku ngoma, maze ibiduhiga ukabihiga, ibiturwanya ukabirwanya. Nyemerera rero isaha nk'iyi ngiyi mvuga kugira neza kwawe, mvuga imbaraga zawe, buri wese uzabyumva nyaguhora ku ngoma azumve gukomera kwawe. Ndamamaza izina ryawe, ndamamaza gukomera kwawe. Niwamamare Yesu Kristo, niwamamare ibihe byose, niwamamare kuko uri umukozi w'umuhanga, niwamamare kuko uvuga bikaba kandi bategeka bigakomera. Habwa icyubahiro rero, ndatuje ariko wowe ntutuze. Mwami Imana ntabarige, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mu byo ugiye kuvuga ntagire na kimwe nsobwa, ahubwo Mwami Imana ube muri jye, mvugishwe nawe kandi nkoreshwe nawe. Mbyambaje mbyizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amina. Ndi umubyeyi wavukiye mu muryango w'abayisilamu. Mvuka Data afite abagore batanu, mama yari wa gatandatu. Mvuka mu muryango ndi imfura nkunzwe cyane. Nyuma yanjye hari abandi bana batanu, ariko njye mu kuvuka navukanye ubuzima budasanzwe, kuko navukiye mu mahari, mu bintu bikomeye. Ngenda nkura aho ntangiriye ishuri, numva kuba umwisilamu ntabwo bindimo, numva ntibindimo. Nkajya nkunda Yesu Kristo, nkumva ndamukunze cyane, nkura ndi umukobwa ukunda Yesu Kristo, wubaha Imana, uca bugufi, ukunda abantu. Ariko ibyo byose nkabikora iwacu ari abayisilamu, ku buryo nageze n'ubwo nshyingirwa, kuko batemeraga ko nashyingirwa undi muntu utari umwisilamu, biba ngombwa ko umutware wanjye anterura. Nabwo ntabwo ari abinteguje, wenda yabonaga batazamumpa. Ndashaka tubyarana abana batandatu, ariko muri uko gushaka ku mwana wa kane ngira ikibazo. Amaze kubyara numva ijwi rimbwira ngo ushobora kudukorera, utadukorera ugapfa. Ntabwo nari namenya Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye. Naramukundaga gusa nk'abangeso nziza, nkumva nkunze abantu b'Imana, nkanabafasha, nkumva ndi kumwe nabo. Ni ubuhamya buzwi n'abantu benshi, Nyamata ba Pasteur Viani, ba Pasteur Urangirwa, n'abantu banzi cyane mu mirimo. Ariko ntari umukristo nyamukristo usenga, kuko umugabo yari umukatolike.
ryajwi rije nararyangiye ndaribwira ngo nzakorera umwami wanjye Yesu Kristo nta zindi mana nzakorera ryajwi ronyera rambira ngo utadukorera tuzakwereka ibyo mbibamo maze kubyara ryajwi naryumvise ntwite maze kubyara ndahwera baza kunda uko ndambyaye umwana wa gatatu w'umukobwa maze guhera amasengesho bari bataramenye ibya amasengesho mbese bampa imiti bakagira ngo ninda yahezemo baramvura ndakira maze gukira nyirambyimba akaguru karabyimba nari mfite nk'ibiro 90 akaguru karabyimba ariko ngenda mbyibuha akaguru karabyimba ndivuza hashoboka hose ndivuza umuganga wese uje nkamwereka akaguru kugeza igihe jenoside ibaye wenda kubera ahantu twari turi ndibaza ngo nicyo cyatumye gashobora kuba karanazibye kuko jenoside yabaye maze kubyara umwana wa karindwi ari nawe bucura ndibaza ngo wenda imitsi yarazibye ndivuza njya mu bashinwa akaguru karanga noneho bigihe bambwira bati nyamara ushobora kuba barakuroze ndibaza ngo se ibintu byo kuroga nabyo ko bijemo ariko nkumva simbikurura kuko numvaga nizera Imana ishobora byose n'uyu munsi nkunda Imana n'umutima wanjye wose n'ubuzima bwanjye bwose numva nta kindi cyavanga muri jye usibye kubaha Kristo nubaha Imana nkakora ibyo numva ko bishimishije Imana nubwo nyine dutegura ibyiza ibi bikadutanga imbere nk'uko umugaragu w'Imana Pawulo yabivuze ubwo nyuma yaho jenoside ikirangira nkomeza kwivuza ariko biranga noneho nza kujya mu Kinyarwanda ngeze mu Kinyarwanda barambwira ngo aka kaguru karimo ibintu ngo bishaka ko nzaragura ariko bamaze kubimbwira numva ubwoba buranyishe numva mpinza n'umushyitsi ndavuga nti satani rero kugeza uyu munsi nakwimye icyumba cyanjye na kimwe nta cyumba cyanjye na kimwe nzaguha nta buzima bwanjye nzaguha nta n'uwanjye nzaguha icyo ngiye gukora ngiye kuguhimisha gukunda Imana no kubaha Imana ahasigaye ibindi byose Yesu azabikora noneho imiryango irateraniye mbwa ngo ntabwo bishobora kugiye kutwicisha ubukene ugiye kutwicisha wabitse ukabivamo ndababwira nti mureke mbabwire rero bati ibi byose muvuga nta na kimwe nzakora nsubije inkuru y'umwana isubira inyuma ni ukuvuga ngo data umbyara yakoraga ibyo bintu yari umupfumu bivuga ngo bya bintu byose bishobora kuba ari igihe babishyizemo kugira ngo gihe wari ugiye uzabikora ariko ndabyanga ndavuga nti ntabyo nzakora nzasenga Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru nzubaha Imana ishobora byose ntabyo nzakora ndanga bigeze aho nza kugirana isezerano n'Imana ndibuka umunsi umwe nabihisha abana njya ku musozi Bugande njya gusenga namazeyo icyumweru numva nshaka kwikokoraho ibyo bintu mvuga nti Imana nubwo akaguru kanjye kabyimbye nubwo meze nabi sinshaka gukorera izindi mana niba uri Imana yaremye isi ikarema isanzure niba uri Imana yatandukanyije inyanja n'amazi niba uri Imana yatuyemye mu ishusho yayo ukabasha kudushyira ku isi ukaduha umwuka uhumeka nta zindi mana nshaka imbere yanjye nazo nshaka ubwo numva ndabyanze pe numva ndabyanze twakwicara nk'umuryango twaganira bati ibyo bintu nabwo ntisinshobora kubijyamo ndabyanze maze kubyanga nibwo nahize umuhigo mwigumirwa mbwira Imana ntumva rero wa mana we niwemera ko ngenda nkajya gukorera ziriya mana uzanyice mveho ubuzima bwanjye burangire mve ku isi kuko sinshaka gusiga abana banjye mu bibazo ntazabakuramo sinshaka gusiga umuryango wanjye mu bibazo ntazabakuramo igihe icyo ngiye gukora ngiye kugukorera mpimisha satani kugukorera ahasigaye mucecekere mbaye aho ndatuje ubuzima burakomeje nkakora bikanga bakambwira ngo nuko ntari muri ibyo bintu nkisengera nkasenga nagera mu itorero nkavamo nkagera muri indi nanyuze mu matorero menshi cyane ariko ari uwo mudayimoni unkuramo jyewe ntabizi noneho igihe kimwe ndibuka nari maze kwimukira hano muri ino nzu dukora icyumba cy'amasengesho turasenga nkabona
ibintu ndimo ntabwo mbyumva neza ntabwo ndabikurura ngo numve ngo se mpagaze hehe ndi mu biki ariko harakano nasimbutse harerema ikomeye cyane nasimbutse wana tumaza muzabikora neza nyuma harerema nasimbutse nko muri 2016 2016 abakobwa urumva abari bamaze kuba inkumi abasore bamaze gushaka umwe amaze gushaka none 2016 ngiye gushyingira umukobwa ubukwe burapfa abazi iryo banga bakambwira ati ni niko ukundi nyine ubu nutabikora ntabwo uzashyingira nkababwira nti nzakora uwiteka imana ishobora byose sinzabikora ndasenga umwana arashyingirwa amaze gushyingirwa umukobwa wa kabiri nawe agiye gushyingirwa umugabo arafungwa bati nitwakubwiye nibyo bindi ndababwira nti nzakora uwiteka imana ishobora byose ibyo sinzabijyamo yesu wowe uri mwiza uri imana nzakora uwiteka imana ishobora byose ibyo sinzabijyamo umwana n'umugabo afunzwe umwaka n'igice arafunguwe arashyingiwe umukobwa wa gatatu yigaga mu buhinde avayo azanywe n'umugabo kugira ngo amurongore ageze inahangaha nawe abamuteye inda nawe aramwanga bati ntabwo twakubwiye ibyo mukora byose ntabwo nzatakambira izindi mana nzubaha uwiteka imana ishobora byose ntacyo nzajyamo birabashoboye abana bati mama niwo twishe mama niwo turangije ndavuga nti ntabyo nzakora uwiteka imana ishobora byose nzira ko mu gihe gikwiye azankiza kandi azanabara noneho abana tubyumva kimwe dutangira kwisengera dutangira kuzenguruka buhoro bucece dusenga twubaha imana twubashya imana intambara ntizibure ibibazo ntibibure ariko mwumva muri jyewe harimo imbaraga z'imana ariko noneho hagati aho ngaho ndavuga ariko ubanza hari nagiye mu by'ibiro by'ikirokore cyane wenda nkata aho nashatse kuko nashatse bari muri katolike wenda niyo mpamvu ugira ibibazo niyo mpamvu umura n'ibyago hari iyo umuntu adidaniwe ari mu bibazo agenda yibaza byinshi agenda anyura muri byinshi wenda n'ibi ndagenda mbwira padiri niyo mva n'uyu buhamya azababarire si jyewe kuko namugezeho ndamubwira nti nubwo mbonye ndi umuhanuzi kazi ndi umukozi w'imana ndasenga imana ikanganiriza ariko ndumva ngarutse muri katolike nabuze amahoro ndashyingira bikanga kandi sinshaka kwera izindi mana nzi neza ko idini rya mbere ryabanje ku isi ari katolike niba harimo imana y'ukuri izantabara iri hano ariko nta zindi mana ashaka gukorera ndashaka imana yera imana ikiranuka imana yaremye ijuru n'isi padiri arambwira ati turakwakira ariko abakristo baturiye muntu muramuzi uriya muntu ni umusenzi uriya muntu ni umunyamatora urabwo buraje gusenya kiliziya aje gutwara abakristo mbese mpura n'intambara zikomeye cyane zazimize mu rwego rwo hejuru ariko ndabyihanganira ninjira muri neokatikimena ni umurongo w'ububwirizwa bushya buri muri katolike basengera mu ijambo mbese basenga ubona ko bari mu ijambo bagakora rezonanse bakaritekereza bagakora umugati bagasangirira hamwe nk'intumwa mbese ubona ko binjira mu ijambo batarangaye barimo basenga abariho ninjira ndavuga nti ibyo ari byo byose nubwo nje ahangaha reka nawe kugenda ndangaye ahubwo ngende senga imana n'ubundi ndebe ko imana izantabara ninjiramo nshaka gutabarwa n'imana niba mpunga kugira ngo satana atambona akazankoresha mu byo ashaka kandi nshaka kuzabona imana nshaka kuzabona imbaraga z'imana no gukomera kw'imana bityo ngezemo ndasenga barananyakira ndabatizwa nabatijwe ku itariki 15 z'ukwa munani kuko bahise bongera kumbatiza no kungira mushyashya noneho mvayo ubwo nibwo n'abana bose bahise batwita nza kubicaramo abana mbicayemo ariko noneho numva ndahatwa gusenga cyane bikomeye kurenza uko nasengaga urumva muri katolike si ntihagaze no mu kirokore si mpagazemo ariko nkumva ndashaka gusenga cyane bikomeye ariko noneho ntafite n'aho nsengera ntafite itorero runaka mpagazemo ndasenga ndirukanga imisozi ndasenga ndavuga ngo ndashaka gusenga imana ndashaka kubona imana ndashaka kubona imbaraga z'imana kakaguru niko kandya kakaguru niko kambuza kubyuka niko kambuza kugenda mbese niko kambuza amahoro igihe kimwe rero nza kwicara kugira ngo mbone gukomera kw'imana n'ibitangaza by'imana ku bw'aka kaguru nza guhagurukana n'umwana wanjye w'imfura
tujya gusenga hari cyo twasengeraga kindi ntabwo twasengeraga kano kaguru ko nari narakemera ihagije noneho kubera ko abana bamaze kubona imbaraga bo gusenga hari ibyo twasengeraga byari mu muryango bikomeye tujyana tugiye gusenga hari cyamunara yashaka gutezwa tugatuti cyamunara kwa duterekeje cyamunara biragenda bitarwandika tujye guhamagara imana twinginga imana idutabare yo kabyara nta wundi badutabara mujye turimo twinginga imana dusenga haza umuntu w'umusore aranyitegeza nambwira ati mama ati imana iragukunda ntamena ati imana iragukunda ntamena ati kandi imana izakugirira neza ndakira atariko ati imana igiye kugukorera igitangaza ati muri no minsi atakaguruka wikiburyo atakaguruka wikiburyo nikakubabaza ntakaguruka ngiye kiburyo karambabaza ntiyewe nti harwaye imyaka myinshi kuburyo numva nakibagiwe arambwira ati imana igiye gukorera muri ko ati kandi imana nikorera muri ko uzarwara bikomere ugere ku isete ariko ntuzabagwa kandi akaguruka azakira turatashye nyine turasenze turitahiye ibyo twashaka ko imana idutabara imana iradutabara turitahiye tugeze hano mu rugo hashize nk'icyumweru ntumaho abuzukuru baraza turaganira turicara turimo turasangira noneho ariko numva ndarembye numva ndimo ndishisha ukuntu numva mfite ikintu cy'uburwayi muri jye ndavuga ngo ntongeye kurwara kuko numva nta burwayi mfite abana mpita mpamagara abasenye muze mu batwara ari nijoro muzi ko baduhaye nijoro nyuma twaye numva ntameze neza barabatwara babatwaye ndapfukama ndasenga nijoro maze gusenga njya mu buriri ndaryama maze kuryama nko mu masaha 9 z'ijoro mbyukira ku mushyitsi mindi umushyitsi umubiri wose mindi umushyitsi numva ndarembye ndabyuka ndandara mpamagara umwana wari hanze ndavuga ntishyuhiza amazi imwe ndumva mpinda umushyitsi ariko unyura wose umubiri wose aranyurusa ariko nkumva ndacika intege bibukeye ngize amahirwe bukeye mpamagara umwana mukuru ndavuga ndumva ndembye mushobora kuza mukanjyana kwa muganga ati turaje sinzi ibyagiyemo nyine mpamagara umukwe wanjye nawe mbona aratinze mpita mpamagara kuri 811 ndababwira nti ndumva ndwaye ndababwira uko ndwaye baranga tereka tukwandikira imiti y'amakaruma none uza kujya kwa muganga nyuma bajyandikira imiti nyohereza umukwe mesaje arirukanka i Kigali yose abura ahantu hafunguye arangije baza kunsura hano bageze hano mu rugo ndyama hariya mu ntebe numva nta mbaraga mfite numva mbese meze nabi ndangije ndabyuka njya mu cyumba ndabihisha ndaryama umwana muto ananirwa mbese kubyakira aza kundeba asanga umuriro wandenze arambwira ati mama tujya mu modoka tugende njya mu modoka turagenda tujya kwa Kanimba tugeze kwa muganga basanga afite 39.18 bati uyu muntu uko arembye bati ntabwo tumugumana umusaza ati reka mfate ibizamini atuka infection yamurenze abana batangira kureba ntabwo se mama ko infection yakurenze babaye iki ni mukuru nanjye ntabyo nzi bati na panside ubwo imirimo y'imana irimo irakwereka ajya sinzi ibyo ari byo turamanutse tugiye ku muhima tugeze ku muhima bati ntabwo dutasize kuri apandiside kuko ntabwo twayipimye reka tuvuge ko dukeka ko ari apandiside none bakora ibizamini bo turazamutse tugeze sehashka umuganga ati yewe reka tubanze tumunyuze muri sikaneri batarangiza muri sikaneri barambwira bati bafata amamekogarafi n'ibindi bati na apandiside nyine barekonfirime barangije haza umu anesteziste arazaza kunegura haza umuntu uri mu mbage arambwira ati kubera ko uri munini wowe ufite amara mu nda hanini turashaka ibyuma biriya by'amareyo aba ari byo dukoresha wihangane ubwo mbese babandika n'imiti turabigura bati ariko mbere yo kukubaga halleluya unyure muri sikaneri turebe niba urwo koko iyo apandiside irimo ubwo ntangira kunyura muri apandiside muneza muri sikaneri nyura muri sikaneri icamo neza naho marayika w'imana imana yohereje marayika wayo ajya mu biro atagombaga kujya mu biro ajya gusuzuma uwo muntu uje atazi akicara muri biro uko basuzuma muri sikaneri niko agenda afotora amafoto yanjye ngewe namusanze aho nari ndyamye yadutanzeyo avuga ati uyu muntu uvuye mu 8 kuki mushaka kumubaga kandi ari muzima abaganga barareba bati kandi batubwiye ko afite apandiside twanayiboye atereka da nayo afite dore amafoto ngaya araberetse byose amafoto wabona koko nta apandiside mfite noneho ko bavuze ngo nta apandiside mfite aka kaguru nagiye nigenza
ngiye kubona murumuna wanjye yararyamye iruhande rwanjye murumuna wanjye yaricaye iruhande rwanjye abona umuriro umuriro urazamuka akajya ambwira ngo dada ngurimo urashya byo simenye ibyo ari byo amenaho amazi azana amazi acukaho igicupa aturimo urashya simenye ibyo ari byo noneho muri kwa gushya ukuguru kose guhinduka umutuku kumaze guhinduka umutuku noneho hameraho ibintu bimeze nk'ubushye ubwo uko yavuze ngo akaguru karimo karashya niko noneho guhiye koko nk'uko bamenye ho amazi ashyushye kurabyimbye kurazamutse kurabyimbye akagura abaganga barashobewe bararebye akaguru nabo bakimyoza kubona ntibazi ibyo ari byo nanjye aho ndi hajya ndirimba indirimbo ngo mwijuri imbere y'imana fite umuntu uvugira n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa rukundo mpamya ku izina ryanjye iri ku mutima we ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukana ho satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha njya numbira mu ijuru uko ndirimba iyo ndirimbo niko murumuna wanjye afite ubwoba niko bona nyine ko buri buzamuke bikagera ku mutima ariko njye nkabahagaze ku ijambo rya nyiri ijambo ndagira ngo nkomeze abarushye n'abaremerewe ndagira ngo nkomeze abataramenya kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu ndagira ngo nkomeze abamenye imana n'abatarayimenya abamenye imana bayikomezeho abatarayimenya babashe kuyegera kuko ni imana ifite imbaraga ni imana ifite ubushobozi ni imana ivuga bikaba ni imana itegeka bigakomera ijambo ry'imana rijya rimbwira cyane muri timoteyo wa kabiri ngo urufatiro rw'iteka ruracyahagaze kandi uratubwira ngo uwiteka azabe amina urufatiro rw'iteka ruracyahagaze muntu ukinyeganyega muntu ugikubita hirya no hino muntu udafite imbaraga z'imana tumbira kirisito kuko uwiteka ari maso kandi atubereye maso ntacyatunyeganyeza kuko mu ijoro hari imana ijambo ry'imana rikongera rikambwira muri petero wa mbere ibice cumi ku murongo wa 35:35 ngo mu isi yose abubaha uwiteka halleluya ntabwo mpagaze ku idini ntabwo mpagaze ahubwo ndahagarara kubaha uwiteka imana ishobora byose nimureke twubaha uwiteka amina mureke twubaha imana ishobora byose imana irera kandi irakiranuka mwumvise ubuzima bwanjye mwumvise imibereho yanjye navukiye mu muryango w'abayisilamu ndetse dataragura ariko ntabwo byakunze ko mbijyamo ntabwo kristo yemeye kuko namwemeye nk'umucunguzi w'ubugingo bwanjye yarandinze aka kaguru nkamaranye imyaka 30 ntabwo kanyishe kuko kirisito yari afite icyo yamvuzeho yari kumwe nanjye kandi nanjye naramwemereye ngendana nawe ntabwo bivuga ko ntacumuye ntabwo bivuga ko ntanyeganyeze ntabwo bivuga ko ntakubise hirya no hino byarabaye ariko urufatiro rw'iteka ruracyahagaze rwanditseho ngo uwiteka amina azabe amina rwanditseho ngo uwiteka azabantu be amina ndahumuriza buri wese waba afite ikimugoye waba afite waba yaravutse mu muryango mubi waba waravutse mu muryango uterekera cyangwa uraguza waba waravutse mu muryango urimo nyabingi cyangwa ibindi byose nahunge nave mu gihugu cya uriya bakarudaya nagane mu gihugu cy'isezerano niba uwiteka imana ishobora byose kandi uwiteka azamugirira neza njya nibuka cyane abisiraheli bava bagikanane nuko ngo yose warababwira ati uwiteka niba twishimira ntabwo mbizi neza ko ibyo uwiteka yankoreye ari uko anyishimira ntabwo mbizi cyane ariko ndabizi neza yuko uwiteka agira umuntu agira n'imbabazi aho waba uri hose ibyo waba ukora byose uwiteka arakwiteguye kandi yanezerewe no kukugirira neza aka kaguru rero maze kubona izo mbaraga z'imana maze kubona gukomera kw'imana abaganga bumiwe abandi bose bumiwe n'indwara
yabuze ariko uteka arayigaragaje kugira ngo mbashe gukira haleluya yavanyemo nyabingi ashyiramo serilite kuko ari imana ifite imbaraga kuko ari imana ishobora byose kuko ari imana yaremye ituzi izi ADN yacu izi amaraso yacu izi gukomera kwacu izakuramo ibikurimo wowe ibihindura ubusa kuko ari imana ishobora byose aya maguru azongera kurera uwiteka azavuga kugira neza kuwiteka azazamuka imisozi amanuka iyindi avuga imbaraga z'imana avuga no gukomera kw'imana haleluya ubu ndagenda n'amaguru ntabwo bari bazi ko mbasha guhaguruka nagendaga ku kagare baranteruraga amina ariko uyu munsi ndabizi neza ko n'izi nkovu zizavaho kwari kugira amina ndabizi neza ko nzongera nkavuga kugira neza kw'imana ndabizi neza ko nzongera nkavuga imbaraga z'imana na wanjye ndoshye haleluya abana banjye ndabizi neza ku ijambo ry'uwiteka ahagaze mu rugo rwanjye n'igiti cy'inganzamarumbo n'isambu itarumba ndabizi neza ko mutatu butagatifu imana data n'umwana n'umwuka wera bihagaze iwanjye nta kizatuvogera amina nta kizatuvogera nta n'ikizaturwanya amina turashinganye mu maraso ya yesu turashinganye mu maraso ya yesu mwene data rero unkurikiye wumvise ubuhamya bwanjye ubuhamya nkubwira n'igihe ntabwo ari undi n'igihe byabayeho ntabwo ari umwana w'umuntu wundi byabayeho ntabwo ari ibyo numvise ahubwo ni ibyanjye ndashima imana ndagenda neza ndemye ntabwo ngiribwa nibireba mbiberetse kugira ngo muzamenye aho yose yankubuye haleluya mbiberetse kugira ngo mumenye imbaraga z'imana no gukomera kw'imana mureke twizere imana n'umutima wacu wose ntacyo dusize inyuma ntacyo tureba ntawe turangamiye tutareba abakomeye ahubwo twizere uwiteka imana ishobora byose imana izatugirira neza mu rugendo imana y'amahoro data wa twese ibampera umugisha ndabakunda cyane shalom uyu mubyeyi aratuganirije atweretse akaguru igihe yakarwariye ni imyaka mirongo itatu afite uburwayi akaguru nk'uko mukareba ku mafoto cyangwa se kuri iyo videwo muri murabona ni akaguru yarwaye imyaka mirongo itatu ubundi izi nkuru tumenyereye ko tuzisoma muri bibiliya tukumva abantu barwaye imyaka 12 abantu bahuye n'ibigeragezo mu bihe bitoroshye bitari byoroshye njye uri kubabwira nabashije kukabona n'amaso ku yandi ni inkovu ariko bigaragara ko hari ibintu byangije umubiri we cyangwa se navuga ngo ari ukuntu akaguru kagaragara nagira ngo mubaze ikibazo ese muri iyo myaka 30 wabashije kubyitwaramo gute ese akaguru ubundi kafashwe gute byaje gute kugira ngo ufatwe ntabwo bituganirije umuntu ushobora kuba dukurikije ashobora guhita yibaza ngo ese aka kaguru wamugani kafashwe gute byagenze gute gusa watubwiye ko papa wawe cyangwa se umubyeyi wawe hari imyuka yakoranaga nayo ese kugira ngo bize kugenda gutyo byari bitewe n'iki sinzi niba wadufasha kugira ngo umuntu turi kumwe ashire amatsiko hari abantu bumva bakorera imana ariko bakaba bagifite ibintu bikibaboshye bikibakurura akaba asa ubu nasiga umubyeyi wanjye nasiga abavandimwe nasiga abangaba ariko ni izihe nyungu wungukiye muri ibi bintu kigiye kuba ikibazo cya kabiri kubwo gukurikira kirisito kandi warababarijwemo dufashe rwose utuganirize kuri icyo kintu murakoze cyane mbabwiye ko maze imyaka 30 aka kaguru nkarwaye bishoboka kuba binarenga ariko nibwo nagafashwe ni nabwo nakabonye byatangiye ntwite inda y'umukobwa numva ijwi rimbwira ngo ushobora kudukorera ndababwira ngo ntabwo nzakorera izindi mana nkunda yesu kirisito nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye nari ntaranabatizwa nari ntaranakizwa nari ingeso nziza gusa noneho maze kubyara uwo mwana w'umukobwa nibwo akaguru katangiye kubyimba ntangira nibaza wenda ko ari ukubyibuha cyangwa se ari ikindi ariko akaguru njya kukavuza biranga njya mu bashinwa rwose hari n'ubushobozi pe naho byatangiriye ariko bivuga ko ni igitambo natambweho nyiri umwana muto cyane nyivuka bivuga ngo narabikuranye ariko ntazi ko bindimo ntazi igihe ko bindimo ndabikurana ariko kubwo gusenga imana no kubwo kirisito yari yarampisemo ntibyantwara uko bishaka amina ahubwo imbaraga za kirisito akaba arizo ziba nyinshi muri jyewe kurusha iyo myuka mibi nahawe ntabizi ikindi kibazo nakubaza hari umuntu ushobora kuba akubonye kano kanya akahita avuga ati se uyu mubyeyi koko iyi myaka 30 yari imaze arimo arababazwa n'ubuzima
ubuzima bumugoye ese wabashe kubyihanganira gute niki cyagushoboje ye muri iyo myaka 30 narimbabaye cyane narimbabaye cyane kandi ntazi icyo ndwaye mu bintu byanshoboje ngira ngo wenda bazabona aka video kuko ndazwi cyane bazahatanga ubuhamya bw'isengesho nabaye mu isengesho ubuzima bwanjye bwose imibereho yanjye yose nagira ubuntu najyaga mbwira abantu ngo senzihana iki sinigeze nk'inzoga sinigeze nk'itabi sinigeze nkora ibindi bintu byangwa n'amaso y'Imana bimwe umuntu ashaka kuvuga ati uri amuntu umusinzi n'umusambanyi mbese ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo nigeze mbona umwanya wo kubijyamo kuko nashyingiwe ndi mutoya mfakara ndi mutoya mitamfata responsibility nyinshi cyane zo kurera impfubye noneho bituma nizengurukaho cyane kuruta uko nagazengurutse hanze nkahora ntekereza icyateza imbere abana banjye cyatuma biga cyatuma babaho ariko ibyo byose nkabikora ndwaye kano kaguru nkabikora ngenda na kano kaguru nkagera ubwo ncumbagira nkagera ubwo binanira kubyuka nkagera ubwo nanirwa kugenda nkagera ubwo noneho n'inkweto zinanira narisigaye nambara kamba mbiri ariko nta na kimwe cyabifashijemo usibye Kristo umwami wacu Yesu Kristo watubambiye ku musara ibigorogota ndamuvuga ashize amanga niyamamare niyamamare ku isi no mu ijuru niyamamare kuko ni umwami ndamuvuga ashize amanga yabanye nanjye muri urugendo rukomeye cyane ntiyantereranye Imana ishimwe cyane ku bw'ubuhamya twumvishije ndetse n'uburyo dukomeje ariko ari umuntu ushaka kuba adukurikiye kano kanya akaba arimo kwibaza ngo mbese uyu munsi wa none hari umuntu uri guca mu bigeragezo hari umuntu uri guca mu ntambara yakibaza ngo mbese njyewe kubera iki biri kumbaho ese tukubaje nk'ikibazo wakibaza ko ibyakubagaho byari mu bushake bw'Imana cyangwa byari kugira ngo cyangwa se kwari uguhora kwa Satani byari ubushake bw'Imana cyangwa wumva ko kwari uguhora kwa Satani kuko hari igihe umuntu ahura n'ikigeragezo nk'iki akaba ati bishobora ko ari uguhora kwa Satani Imana itabishaka ariko wewe wabashe kumva donc igihe urimo Imana uri kuyibona gute wagibonaga nk'aho yagutaye cyangwa ari iruhande rwawe aho bwigukomeza murakoze cyane maze guhishukirwa ko ari imyuka mibi ishaka kumbuza urugendo rujya mu ijuru nahise nambara imbaraga zo kumva yuko nta cyanyeganyeza mpita nambara imbaraga zo kuvuga ngo uku ni uguhora kwa Satani Satani rero ntabwo uzambona nahise nambara imbaraga zo kuvuga ngo Satani nta cyanjye uzabona nta wanjye uzabona nta mwana wanjye uzabona nta mukazana wanjye uzabona nta mwuzukuru wanjye uzabona barashinganye mu maraso ya Yesu Kristo nanjye ubwanjye n'ubuzima bwanjye n'ubugingo bwanjye nkomerera aho ngaho mukubaha Imana byanaza nkavuga ngo uragowe Satani kuko ntabwo nzagukorera uyu mubiri urushya niyo napfa nzapfuhimbaza umwami wanjye haleluya nzapfuhimbaza umwami wanjye niyo naba ikimuga nkagendera mu kagare nzagendera mu kagare mpimbaza umwami wanjye icyaba ngombwa rero ndekura ndekura kuko nta ruhare ufiteho nta n'urwuzangiraho aho niho nahagaze hakomeye cyane mu kubaha Imana no kubahisha Imana no kwirinda icyaha n'igisa n'icyaha nkavuga ngo mana yanjye uko biri kose warandemye undemera mu muryango wagutse undemera mu muryango uzi nawe ubwawe ariko mvuye mu gihugu cya Uriya bakarudaya ndi mu gihugu cy'isezerano nzi neza yuko nabo tuvi ndimwe nta uzakurikira Satani tuzagukorera byanze bikunze ibindi simbireba n'abandi simbareba icyo ndeba n'urukiryi rwa mama amina ahasigaye ibindi hari n'igihe kigeze kubaho nsubiye muri katolike nagiye kubona mbona abantu nzi ntabwo nabavuga ariko bihane haleluya ni bihane kuko mu ijuru hari Imana ifite imbaraga hari Imana ifite ubushobozi hari Imana ihana kandi hari Imana ihemba abantu ndabareba baricara baravuga nka ha turamushyikiriye n'ubundi twari twaramubuze none rero turamuhanagura ku ikarita y'isi bakimara kuvuga ngo turamuhanagura ku ikarita y'isi iyi ijuru ritanga ingabo nyinshi cyane nagiye kubona mbona imodoka nini cyane ngo igiye kugira ngo inkubite ndasimbuka ndavuga ngo ntabwo nzapfa nzarama ya tabure ronde bari bicayeho bararebana baramwara ngo nyamara aracyasenga haleluya
abantu ndabazi simba vuga ndababikibanga ariko niba bayizi niba numva niyo dio cyangwa se bakareba ni ibintu bazihane amina amina bazihane bamenye ko mwijuru hari imana ishobora byose imana yaremye ijuru n'isi ntawe igishije inama imana yaremye umwana w'umuntu ntawe igishije inama imana idushyira ku isi ikaturema ntawe yagishije inama abo rero bikorera ibyo bashaka imana izabibabaza kandi bitegure kuko urubanza rurahari ibyo byose nagiye ngendana nabyo nkabana nabyo ariko nubaha uwiteka kandi nirinda icyatuma nyeganyega nkajya kure y'ijambo ry'imana imana imuha umugisha mwinshi ndahamya nashidikanya ko ubuhamya bwe hari umuntu bufashije ntago byoroshye kugira ngo umare imyaka irenga 30 kuko 30 niyo yabaze ahere yatangiye kubona uburwayi ageze mu bitaro ariko irenga 30 kuvukira mu muryango udakora ibyubaha imana ugasanga hari uruhare babigizemo ariko bashaka kugira ngo rugiremo ariko kubera ko imana yo itubona muri wa muryango umwe uturukamo ibi kabona ko tuzakora ibizima kora ko tuzagera igihe tugakoreshwa iby'ubutwari uyu munsi wa none yari inzu ubugingo bwe irinda ubw'abana be afite ubuhamya bukomeye ntekereza ko nawe uyu munsi wari unadukurikiye bishoboka ko hari ubuzima uri gucamo hari ibintu biguhura nabyo ariko reka umbwire ngo nk'uko yabivuze mu ijoro hari imana ireba kandi itabwirwa amabwire ahubwo yishakira amakuru kandi ifite ibihamya by'ibyo izagukorera dushingiye ku byakoreye umubyeyi n'ukuri nge nafashijwe nashimye imana ko uyu munsi wari anashobora kuba yagenda sinzi na turi umusayo ngo atambuke turebe kugira ngo bize kubigihamya ariko icyo nahamya nashidikanya ko nuko abasha kugenda hakisigaye hakibyimbye naha akaguru gatoya aragenda nta kintu bitwaye uranaka afite imbaraga yanasirimbira imana mu misiri imbere tuzongera tugaruke tumusure atuganirize afite ubuhamya afite ibihamya afite imirimo n'ibitangaza imana yakoze ku buzima bwe ariko reka mbabwize ukuri mureke dukunda imana mureke dukorera imana muhanga amaso imana ubundi bitware tuzi ko biba muri bibiliya ari ibintu ari inkuru zanditse gusa abantu bahuye n'ibintu bikomeye ariko uyu munsi warane dufite abantu benshi bahuye n'ubuzima nk'ubwo kandi batuma turushaho kwizera imana tukanayikunda reka rero tumushimire umubyeyi ku bw'ubuhamya bwiza duhaye ndetse n'amagambo ahumuriza akomeza adusangije ntekereza ko ubuhamya butandukanye na bwa bundi mwari musanzwe mubona bw'abantu umwe bagenda badusangiza ariko uzi kugira ngo ubone umuriro waka ku maguru ni ibintu bikomeye cyane turabishimira imana kandi dushimire muteteri aho uri muri amerika waduhuje n'uyu mubyeyi kugira ngo dusangize ubu buhamya ngusabira umugisha ndetse nawe ufite umuntu ufite ubuhamya nk'ubu bwiza ubuhamya bwafasha ubuhamya bwagira ahantu bukuru umuntu bukageza ahandi ku wundi muntu akagera ahantu ava akagera urwego ageraho mu buryo bw'umwuka nta kintu bidutwaye wabudusangiza waduhuza nawe akadusangiza ubuhamya nk'ubu aba ari ubuhamya bwiza bwubaka rero reka imana imuhe umugisha tumusabe asabire umugisha abamukurikiye bakurikira ubuhamya hari umuntu warucitse intege hari umuntu wumva wari wihebye ariko akabonye imirimo n'ibitangaza by'imana hari imana rero ibasha gufata ibyapfuye ikabibyazamo ibizima ijambo riratubwira mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ngo irangije ngo ibwira Ezekiyeli ngo uruzi iki ngo abone amagufwa yumye rero hari imana igisanga bwa buzima umuntu yari arimo bw'ubutayu bwumye bwa buzima budafite icyerekezo nava ngo birarangiye nadakora ibi ngibi nta kundi bizagenda yikabona ko ari inzira nziza izabyazamo icyiza cyafasha abantu benshi ijambo riratubwira ngo na Yesu uyu nguyu twizera ngo avuka mu gisekuru kirimo umugore bayi ndaya muribuka abisirayeli bajya gutata harimo indaya yabafashije yitwa Rahabu aturuka muri icyo gisekuru ariko imana ntago yarebye ko icyo gisekuru kirimo uwo muntu umeze gutyo ahubwo yarebaga ikizaturukamo reka tumusabe adusabire umugisha nukuri imana imuha umugisha ndishimye nshimiye imana kubwe imana ishimwe yemwe bitewe n'imirimo n'ibitangaza umuntu abonye imana yakoze byatuma uvuga ibintu byinshi ariko reka ducumbikira ahangaha tugusabe ngo ubuhamya busangize abandi hari komantere icyifuzo ushobora kubishyira muri komantere uyu mubyeyi nzi ko akurikirana YouTube cyangwa se buhoka TV hari ibyo yagusubiza amahoro y'imana abane nawe imana ibaho umugisha ibagire neza mwe muri kumwe nangira uhogo manzire ne reka tumusabe adusengere data wa twese ugira neza mana yaremye isi ikarema isanzure se wa Yesu Kristo watubambiye ku musaraba izina rya nirihabwe icyubahiro nongeye kugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe nongeye gushimira imbabazi tugira uko bwije n'uko bukeye
nongeye gushimira amaraso y'igiciro cyinshi ameneye igorogota ku musaraba yatabaye amaraso nyaguhora ku ngoma tuba twaribagiranye yatabaye amaraso mu miryango mibi dukomokamo tuba twarapfuye twarashize ariko kubwo urukundo rwawe n'imbabazi zawe turacyahumeye ku mwuka w'abazima izina rya Nyirihabwa rihabwa icyubahiro ngushimiye umwanya nyaguhora ku ngoma umpaye cyari igihe kirekire mbitegura ariko wowe waruzi isaha waruzi n'uyu munota ndagushimira nyaguhora ku ngoma abagaragu wawe bakoresheje ndagushimira data wa twese uri mu ijuru connection y'umukobwa wawe specials nawe nyaguhora ku ngoma kuko hari impamvu byose wabikoze ibyo byose ndabigushimira kuko data wa twese ugira neza ngushimiye gahunda yose rero ntumuriza na buri wese nyaguhora ku ngoma ufite ibibazo nasange Kristo haleluya buri wese unaniwe urushye kuko niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe n'umunsange maze mbaruhure ijambo ry'Imana rikongera rikambwira muri Yohana 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana ayikunda cyane kugira ngo abamwizera batarimbuka ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho amina niyo mpamvu rero kumwizera tutazarimbuka ahubwo tuzahabwa ubugingo buhoraho mureke tumwizere n'imbaraga zacu mureke tumwizere data twese ugira neza tukwizere nk'Imana ikomeye tukwizere nk'Imana ifite imbaraga tukwizere nk'Imana ifite ubushobozi tukwizere nk'Imana idatira imbaraga amina uri Imana uri rubasha utetereza abasenzi uri intwari ku rugamba witwandeho kandi uzahora hiteka uri Imana y'amahoro ese navuga iki data uhabwe icyubahiro ushyirwe hejuru iteka ryose navuga byinshi ariko nyemerera ntuze ntutuze genda tuje ukomeze ukora imirimo n'ibitangaza humugisha inyaguhora ku ngoma irivuga butumwa bohoka ryaguke data batwese ugira neza buri wese arimenye maze abarushye n'abaremerewe baharuhukire bamenye ko bafite aho bavugira batabwira abana b'abantu ahubwo babwira Imana Imana ishobora byose ni wamamare Kristo ku isi yose ni wamamare kuko urabikwiriye ni wamamare uri Imana data n'umwana n'umwuka wera mbyambaje mbyizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amina.